إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونتوكل عليه دائما الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في عباده ولا في ملكه، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد إنك حميد مجيد. قال تعالى: إن عدة شهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم إلى آخر الآية. باجي شميرا الله سبحانه وتعالى سبيل مهر مجشا أمغاري مواشو نبي محمد صلى الله عليه وسلم. Bavani wa Islam, Allahu tabarakahu wa ta'ala aratugla muli suratu tawba ayayahu ya mirongi tatu nagatandatu. Inna idata shuhuri inda Allahi 12 shahara fi kitabi Allah. Mukuri umubari wa mezi Allah yarimye na mezi shuminabiri ajizu mngaka mujitabu chimana subhanahu wa ta'ala. يوم خلق السماوات والأرض ومنسي الله يرمني إسي أكرم إبريري يجنيني كوها غمبا كواهو أميزي شمينابيري أجيزو مناك إمانتي منها 4 حرم مرا يميزي شمينابيري مانا يرمني يفاشي أميزي أني مريو يجرا أميزي متغطفو يروتيشا أني ميزي الله تبارك وتعالى ذلك الدين القيم يني الدين يسوبانوتسي يتونغاني يسوبانورا ibintu byose uko byakagombye kuba bisobanuka فلا تظلموا فيهن انفسكم مرايو mezi ane ntimuzahuguzemo imitima yanyu. Uvana wa Islam, ikitwa dhuluma icyo Allah yaziririje abantu guhuguza cyangwa kwihuguza muri aya mezi, icyo Allah subhanahu wa ta'ala yarashatse kuvuga. Dhuluma ni ibintu bigira muri bitatu, iri somo hari igihe tuzaribonera umwanya waryo biidhinillahi ta'ala, ariko mu nshamake Allah tabaraka wa ta'ala yararimo kubwira abantu yuko bagomba kwitwararika muri aya mezi, bakareka kwihuguza bananirwa gukoramo ibikorwa byiza muri yo, kandi ibikorwa bikozwe muri yo bifite ibihembo byinshi, ndetse kandi bakanagerageza kwitwararika kutagwa mu byaha ndetse n'ibiteye isoni, nubwo mu yandi mezi asigaye n'ubundi bibujijwe n'ubundi gukora ibyaha no gukora ibyo Allah subhanahu wa ta'ala yabujije bitemewe, ariko ibihano bihabwa uwakoze icyaha cyangwa uwakoze ibyaha muri aya mezi abari ibihano bikomeye, abari ibihano bihambaye byandikwa n'abamarayika. Umuntu akazabisanga mu gitabo cye ku munsi w'ibarura, ubwo buri wese azabagiye guhembwa ibigendanye n'ibyo yakoze. Gukora ibyaha muri aya mezi, ibihano byabyo biri kuba. Gukora ibyiza muri aya mezi, ibihembo byabyo biri kuba. Kuri izo mpande zombi umuntu agomba kuba maso, akirinda guhuguza umutima we muri aya mezi nk'uko Imana subhanahu wa ta'ala irimo kubivuga muri uyu murongo mutagatifu. Bavana mu Islam, aya mezi Allah subhanahu wa ta'ala yagize ane matagatifu n'amezi atatu akurikirana, ndetse n'ukundi kwezi kuri ukwako hagati, kuri hafi kwegera ukwezi gutagatifu kwa Ramadhan. Aya mezi ni ukwezi kwa 11 ariko Dhulqa'ada, n'ukwezi kwa 12 ariko Dhulhijja, n'ukwezi kwa mbere turimo ariko kwezi kwa Muharram
ari nacyo kiganiro nifuje kutuganira muri aka kanya kigendanye no gusiba umunsi twita umunsi wa Ashura bituruka kuri Ashara bivuga ngo na Ashara min Muharram no kwezi kwa mbere ku itariki yako yacu muvandimwe w'Islam uyu munsi dusiba cyangwa twiteguye gusiba nk'uko ari yo nsanganyamatsiko y'ikiganiro no munsi intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama yasanze abayahudi bari batuye i Madina basibaga nyuma yo kwimuka kw'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama yimuka iva Maka ijya i Madina yageze i Madina isanga abayahudi bari bahatuye basiba ku munsi wa 10 w'uko kwezi turimo kwa Muharram hanyuma irababaza iti madha nibiki nibiteko uyu munsi mu busiba ni munsi bwoko iki uyu munsi mwifata mu gasiba muri uko kwezi ni munsi bwoko iki muvana ni iyi impamvu ituma mu busiba qalu baramusubiza ati hadha yawmun salih uyu ni umunsi mwiza iyo ntumwe y'Imana hadha yawmun najallahu bani isra'il min aduwihim fa asamahum musa uyu ni umunsi Allah subhanahu wa ta'ala yarukuyeho Musa n'ubwoko bw'Abayisraheli bari kumwe nawe Imana ibakiza Farawo n'ingabo ze n'abandi bose bashakaga kubica no kubagirira nabi hanyuma Musa yajyaga asiba uyu munsi mu rwego rwo kuwizihiza no gushimira Imana ko yamubashishije gukira no kwambuka amazi magari akambukana n'abantu be hanyuma Imana ikamuha gutsinda Firauni n'abambari be iki nicyo cyatumye Musa siba uyu munsi mu rwego rwo kwizihiza ko Imana yamukoreye iki gitangaza ikamurokora ikarokora n'Abayisraheli Nabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam amaze kumva aya magambo yarabasubije ati cyangwa yarababwiye ati fa ana ahaqu bi Musa minkum yewe mbafiteho kuri kuri Musa kubarusha yewe nkunda Musa kurenza uko mumukunda ngomba gukurikiza imigenzo ye ngomba gukurikira ibye ngomba kumwigana kurenza uko mwebwe mwakagombye kuba mubikora faswamaho ntumwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nayo yahise isiba uyu munsi wa amara bisiyamihi ndetse inategeka abantu yuko bagomba kusiba. Ina hadithi sahihi Bukhari ni 2004 ikaba yaravuzwe yaraturutse ku musahaba al-Jalil mutagatifu mu basahaba b'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam witwa Abdullah ibn Abbas. Bavana mu Islam Nabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yabwiye abayisraheli ati fa ana ahaqqu bi Musa minkum yewe ngomba gukurikira Musa kurenza uko mwebwe mumukurikira nubuka ko gitabo gitagatifu Qur'an kitubwira ko amateka ya Musa n'amateka ya Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ari amateka mwe ari amateka yenda gusa ari uko bintumwa kwabo ari uguhunga kwabo ari imigenzereze yabo bihereye kukuba intumwa kuko bose bahawe ubutumwa bafite imyaka 40 nibwo Musa alayhi salam yabonekirwaga mu gihuru cyaka umuriro nkuko basoma Bibiliya bajya babyumva ndetse niko Nabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam malaika Jibril yamusanze muri gharu Hira nawe yarafite imyaka 40 guhera ku butumwa bwabo kugeza aho baviriye kuri isi bafite byinshi bajya guhuriraho nayo mpamvu Nabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yabwiye abayahudi yuko ari ugomba gukurikira Musa kurenza uko abandi bamukurikira. Kubasoma Bibiliya nabo barabizi ko byanditswe mu gitabo cyo gutegeka kwa kabiri banacyita igitabo cya 5 cya Mose gice cyawe cya 18 murongo waho wa 18 haravuga ngo Uwiteka yabwiye Mose ngo
dore nzabahagurukiriza umuhanuzi umeze nkawe ukomotse muri bene wabo, nzashyira amagambo yanjye mu kanwa ke ajye ababwira ibyo mutegetse byose. Murongo wa 19 ravuga ngo kandi utazumvira amagambo yanjye uwo azavuga mu izina ryanjye nzabimuhora. Aya ni amagambo ari mu gitabo cyo gutegeka kwa kabiri gice cyawo cya 18, murongo waho wa 18 kugeza ku murongo waho wa 19, atwereka ko intumwa y'Imana Muhammadi yaje imeze nka Mose, bose Imana ibahe amahoro n'umugisha. Uyu munsi rero tugiye gusiba nk'umunsi wa 10 nk'Imana Muhammadi sallallahu alaihi wasallama yashyizeho niya, yashyizeho umugambi yuko umunsi hari igihe yabwiye abasahaba iti Imana ni dushoboza tukageza umwaka utaha tuzasiba n'umunsi wa 9 mu rwego rwo kutisanisha n'abangaba, ko tuzasiba umunsi wa 9 ndetse n'uwa 10 tubusibe, ubwo abangaba basiba umunsi umwe twebwe tuzasiba iminsi ibiri. Abamenye ngi dini ya Islam batubwira kugusiba kuri uyu munsi wa Ashura, batubwira ko hari amahitamo atatu umuntu yaba afite kandi yose yemewe ariko akaba arutana ibihembo. Nyuma yo gusiba uyu munsi wa Ashura ari umunsi wa 10, umuntu akaba yagusiba kuko uzaba kuwa mbere w'icyumweru tugiye gutangira, ariko hari amahitamo yandi yo kuba wasiba umunsi wa 9 ni kuri iki cyumweru ndetse ugasiba no ku munsi wa 10. Uyu munsi wa 9 niwo witwa Tasua, no munsi abantu bashobora kuba basiba bigana cyangwa bakurikiza iyo mvugo y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bakazabona ibihembo by'uko basibye iminsi ibiri ari umunsi wa Tasua wa 9 ndetse no munsi wa 10 nyirizina ari buza bakuwa mbere wa Ashura. Aya ni amahitamo ya mbere. Amahitamo ya kabiri no kuba uwo munsi witagukundira ukaba wasiba umunsi wa 10 ari wowe kuwa mbere, hanyuma ukazasiba n'umunsi wa 11 uzaba kuwa kabiri. Andi mahitamo arutayo kandi ari nayo meza kurenzayo abiri amaze kuvugwa no gusiba umunsi wa 9 ukaba wasiba n'umunsi wa 10 ukaba wasiba n'umunsi wa 11, iyo minsi uyisibye waba ukoze igikorwa cyiza kiruta kuba wasiba iminsi ibiri cyangwa kuba wasiba umunsi umwe nyirizi nawo kuwa mbere, nubwo nabyo byemewe. Impamvu yabyo turaza kwifashisha hadithi y'umusahaba Abu Hurayra Abdurrahman bin Sakhr Dawsi qala yaratubwiye ati qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, intumwa y'Imana Muhammadi Imana imahamahu umugisha, yaratubwiye ngo afdalu siyami ba'da Ramadan, ngo igisibo cyiza nyuma y'igisibo cy'ukwezi kwa Ramadan, shahrullahi al-muharram, ni igisibo gikozwe mu kwezi kw'Imana ariko kwezi kwa mbere kubanziriza umwaka ariko kwezi kwa Muharram. Subiyaho natangiriye bavane mu Islam, uko kwezi no kwezi twakagombye kuba dusiba mu cyane, nubwo nk'uko iyi hadith imaze kubitubwira yuko ari cyo gisibo cyiza mu bisibo byose bigize umwaka nyuma y'ukwezi kwa Ramadan, igisibo umuntu asibye mu kwezi kwa Muharram uko kwezi kwa mbere aba ari igisibo cyiza cyane gifite n'ibihembo byinshi. Ariyo mpamvu nabagira inama yuko washobora yahera kuri iki cyumweru akazageza kuwa mbere ndetse cyangwa kuwa kabiri, atabishobora akazasiba kuwa mbere no kuwa kabiri, atabishobora agasiba kuwa mbere gusa ariko byaba byiza akaba yasibiye iminsi 3 kugira ngo akomeze abone ibihembo by'isomo ikozwe muri uko kwezi kw'Imana kwa mbere gutangira umwaka ariko kwezi kwa Muharram. Bavane mu Islam, reka nanone tugane kuri hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala, uyu musahaba nawe aratubwira ati qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, bivanye ku ntumwa y'Imana Imana imahamahoro n'umugisha, yaravuze ati ma min abdin yasumu yawman fi sabilillah, nta mugaragu numwe usiba umunsi umwe gusa akabusiba kubera Imana,
إلا باعد الله بذلك اليوم وجهه عن النار 70 خريفا uretse ko usibye umunsi umwe gusa kubera Imana subhanahu wa ta'ala. Allah ashyira kure ye cyangwa kure y'uburanga bwe n'umuriro wa jahannama ahangana nk'intera y'imyaka 70. Bafanimo wa Islam, ni ikibazo nakagombye kuba nibaza nawe ukibaza cyo kuvuga ngo niba ibi ari ibihembo by'umuntu wasibye umunsi umwe mu nzira y'Imana subhanahu wa ta'ala. Niba hadithi ya Abu Huraira yatubwiye ko nta gisibo cyiza Allah akunda nyuma y'ukwezi kwa Ramadhan nk'igisibo gikozwe muri iyi minsi muri uko kwezi kwa Muharram ariko kwezi kwa mbere, Yesu urabibona gute ugerageje gusiba iminsi itatu yose nubwo gusiba ibiri byemewe nubwo gusiba umwe byemewe ariko urumva ko umunzani wawe waba ushyizeho ibingana gute mu bihembo? Iyi hadithi iboneka mu gitabo cya Bukhari ndetse n'igitabo cya Muslimu, igaragaza ibihembo by'umuntu usibye umunsi umwe gusa mu nzira y'Imana cyangwa kubera Imana subhanahu wa ta'ala. Uvana mu Islam, uyu munsi wa Ashura, umunsi wa cumi w'ukwezi kwa Muharram, intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam tubwira ko umuntu usibye Allah amubabarira ibyaha byatambutse, amubabarira ibyaha by'umwaka ushize. Niyo mpamvu wakagombye gushyiraho umugambi mu rwego rwo gukora tawuba, gukora istighfar ku makosa menshi atandukanye no kuri byinshi bitandukanye dukora bidashimisha Imana subhanahu wa ta'ala. Mu gusoza, ndasoza nibutsa ko wasiba ku wa mbere yaba yasibye iminsi itatu, yasiba iminsi ibiri, yasiba uwo munsi gusa wo ku wa mbere, yakagombye gushyiraho imigambi ibiri kuri wa wundi usanzwe asiba n'ubundi ku wa mbere no kuba kane, yuko yashyiraho niya yo gusiba uyu munsi wa Ashura kandi agashyiraho niya yuko asibye umunsi wo ku wa mbere akabona ibihembo by'uko asibye iminsi ibiri kubera Imana subhanahu wa ta'ala. Waza gufuturisha uwasibye cyangwa agahifutari abasibye na wafite ibihembo bingana nk'uwasibye nk'uko nabyo byaje muri hadithi n'umwimana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ntabwo nasoza kandi ntavuze nanone ko uyu munsi wa 11 wa Ashura uzaba kuwa kabiri, hanyuma uzahita ukurikirwa nuko kuwa gatatu. Uwashaka gusiba byaba ari ku burenganzira bwe, ariko nta munsi w'igisibo uhari, ahubwo kuwa kane nibwo nanone tuzaba dutangiye iminsi ya Ayyamul Bidh, iyo abantu bazi ku minsi ya Bedha. Nabwo ushyizeho niya yo kugiye gutangira gusiba umunsi wa Bedha, kandi iyo ni ikabijyanye no kuba ari umunsi wo kuwa kane n'ubundi usanzwe ari umunsi w'isomo, ubona we yazahembwa iminsi ibiri, hanyuma iminsi ya Bedha tukaba tuzayitangira kuwa kane ndetse tukazayisoza kuwa gatandatu. Iyi minsi yose ninde washobora kongeraho waramutse ubikoze lillahi ta'ala, ugamije kubona ibihembo biturutse kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nta gushidikanya yuko ku munzani wawe w'ibyiza wabushyizeho umutwaro, wabushyizeho umusozi, wabushyizeho ikintu kinini mu bizaza ku munzani wawe ku munsi w'imiruka bikuvuganira, bikeneye ko wahabwa ijuru ry'Imana subhanahu wa ta'ala, kuko kuno kwezi gutagatifu mu mezi Allah yarutishije andi mezi, kandi nk'uko wabyumvise mu kanya muri hadith n'umwimana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yavuze ko igisibo cyiza ari igikozwe muri uko kwezi. Fatirana rero nibura ala al aqal ibice bishoboka bibe iyi minsi itandatu, itatu igendanye na Ashura n'itatu ya Bedha, no bishobora uzongereho n'indi. Allah ntabwo akeneye ko twicisha inzara gusa, ahubwo nuko mu gusiba harimo byinshi bidufitiye akamaro, yaba ari mu buzima busanzwe nk'umubiri ndetse n'ibihembo, kugutekereza kuri babandi bahora bashonje n'abandi bahora n'inzara n'abandi badafite uko bameze, tugakomeza kugira umutima n'impuhwe zo kubaba hafi ndetse no kugira icyo tubafasha mu buzima bwabo bwa buri munsi.
Allahumma irhamna fa innaka rahim mana turagusaba ngo utubabarire kubera kuri umunyampuhwe wala tu'adhibna fa innaka qadir kandi turakwinginze ngo ntuzaduhane kubera ko ufite ubwo bushobozi bwo kutaduhana wa nas'aluka khayra ad-dunya wal akhirah mana turagusaba ibyiza bya hano ku isi n'ibyiza byo ku munsi w'imiruka anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin uri umukunzi wacu turinde dushyire kure nabahakanyi nabangizi nabagizi bana bibose aho bava bakagera allahumma unsuru dinaka wa kitabaka wa ibadaka al muwahhidin mana tunusuru twebwo bwacu ndetse n'igitabo cyawe nabagaragu bawe bagusenga batakubangikanya wa sallallahu ala sayidina muhammad wa sallam taslima al kathira